muhaye kaze nanone kuri Bans the Life TV. Wino amwanya mwiza mumenyereye togeze biganiro bitandukanye. Kumwe nange dohote uwimpuhe. Ngira nti gira ubuzima kandi kwirinda uruta kwivuza. Turakomeje mu byigisho byacu byiza kandi nkomeje kubashima mwese ukuntu mukomeza kwa natwe n'ukuntu mudushyigikira. Tugiye kwera hamwe impfunguzo enye zatuma ukora business yariyo yose ukagera ku ntsinzi. Ibi bintu bine utabyitayeho business wakora ntanu yagera. Abantu benshi bagiye gutangira business muri uyu mwaka, ibi bintu mubyiteho. Abantu benshi bagiye gutangira business, ibi bintu batabirebyeho nibwo uzasanga bagira gute bashya, ugasanga bashoye amafaranga menshi noneho bagashya. Niyo mpamvu ngira ngo mwitondere ibi bintu. Urufunguzo rwa mbere cyangwa ikintu cya mbere uramenye ntuzatangira business mu gihe utabashije kureba ahantu ugiye kwikorera ko hari ikibazo gihari. Business yariyo yose idashingiye ku kibazo runaka ntabwo ibasha gukomera. Abantu benshi bakora business barimo kwigana abandi cyangwa se akavuga ati mfite amafaranga kugira ngo amafaranga nyabyaze umusaruro reka nyashore muri ibi ngibi, agatangira business akareba ahantu agiye kuyikorera ariko aho hantu yagiye gukorera ntabwo yitaye ngo hari ikibazo gihari agiye gukemura. Niba business yawe udashingiye ku kibazo ugiye gukemura uzashya. Dufate nk'urugero, ugiye kujya ahantu ugiye kureba ngo ugiye kuhakorera business, wenda urabona abantu benshi barimo barahakora business wenda y'ama restaurant na ukayihakubita. Mukuri uhakubise restaurant kuko abandi bayihashyize. Ese ugiye kuyihashyira ugiye gukemura iki kibazo? Ni ngombwa yuko utekereza mu bintu byose. Kora business ishingiye ku kibazo ugiye gukemura. Dufate nk'urugero, mu myaka ishize hari ikibazo cya COVID cyaje. Umuntu wese wakoze business ishingiye kuko abantu bafite indwara ya COVID cyangwa se bakeneye kwivuza COVID, bakeneye ibintu barimo gusabwa kugira ngo birinde COVID, ngaho se n'udupfukamunwa, ngaho se ni za maske, abazicuruje cyangwa se bakoze iby'udupfukamunwa bagacuza ama sanitizers mu minsi ya mbere rwose baracuruje. Rero kubera iki bari bagiye gukemura ikibazo gihari? Buri muntu wese yabaga akeneye sanitizer hagiye hose, buri muntu wese wagibaga akeneye maske. Ariko nk'uyu munsi ugiye gukora business ukavuga utireka nkore business curuze maske cyangwa se nk'ucuruze sanitizer, ubasha kutagira abakiriya kubera yuko igihe cya COVID cyararangiye. Ni muri ubwo buryo nshaka kuvuga ngo niba ugiye gukora business yariyo yose, reba ko hari ikibazo ugiye gukemura. Niba hari ubukonje ugacuruza amakote, rwose abantu bashobora kuyagura kubera ko mu gihe cy'ubukonje abantu baba bakeneye iki, baba bakeneye amakote. Nucuruza icyayi cyo kunywa, abantu rwose ugenda ukora service delivery ushyira abantu icyayi nko mu maduka na hehe, abantu bashobora kugura. Ariko nupfa gukora business nta kibazo gihari no gutekereza ugiye gukemura uzashya. Niyo mpamvu urufunguzo rwa mbere ni ugushaka ikibazo ugiye gukemura. Buri munsi ukareba ibintu birimo bigenda bihita, ibibazo bigenda bibaho, noneho ugahita ufata iya mbere mu kuyagute mu kubikemura. Iya kabiri ni ugupanga uburyo ki ugiye gukemura icyo kibazo. Mu gukemura ikibazo ushobora gushora amafaranga, ni ukugura ibikoresho cyangwa se ibintu bikenewe kugira ngo icyo kibazo gikemuke. Rero iyo amaze gukemura ikibazo nibwo amafaranga agukurikira. Na rimwe uzabasha gukora business uhitarimo gukemura ikibazo ngo ubone amafaranga, nayo washoye yose arashya. Ariko iyo ukoze business urimo gukemura ikibazo gihari, amafaranga aza agukurikiye. Nubwo washoramo amafaranga yawe aragaruka kandi noneho ndetse akaza anikuba. Rero kugira ngo ubone amafaranga menshi nuko ugenda ukosora ibitagenda neza, ukabaza abakiriya ibintu barimo kwifuza, muri ubwo buryo cy'urimo gukenera icyo kibazo ukagenda ubabazaho, noneho ukagenda ubisubiremo ibyo bakubwiye bitagenda ukabikuraho, noneho ibigenda ukabikomeza kandi ukabikuba rwose ukabikora cyane. Niyo mpamvu rero abantu benshi bishora muri za business, noneho ugasanga umuntu wese kuko abona umuturanyi we arimo gucuruza inkweto nawe akaba arazicuruza, yabona umuturanyi we arimo gucuruza imyenda akaba arimo arayicuruza, yabona arimo gucuruza ibintu ibyo ari byo byose n'ibyombo
rwose ukaba ugiye nawe kubicuruza. Niyo mpamvu rero uzasanga abantu benshi batangira business noneho bitaramara umwaka business ikaba irahiye. Nanone ikindi kintu abantu batitaho, ugiye gutangira business udafite amafaranga. Abantu benshi bavuga bati mfite 50,000 sereka ntangire, ukirengagiza ibintu byinshi cyane ubasha guhuriramo. Niba ari imisoro uzasora, niba ari abantu wishyura runaka bakuzaniye ibyo bakuzanira abagutwaza, ibintu byinshi ntuwe wabibaze kubera ko ufite amafaranga runaka gusa ngo ngengiye gutangira business. Rero niyo mpamvu uzabona abantu benshi batangira business kizirambe, nuko hari ibintu byinshi baba birengagije. Ariko ikintu cya mbere birenganyiza nyamukuru ni ugutangira business idashingiye ku kibazo runaka bagiye gukemura. Kandi nanone muri uko gukemura icyo kibazo bakaba bafitemo amafaranga bagiye gushoramo makeya, ni ngombwa yuko uba ugomba kuba ufite nibura muri icyo kibazo ugiye gukemura, reba yuko uzakavaringa cyangwa se uza amafaranga ugiye kuzashoramo asoka, nibura ubasha gusohora amafaranga y'ibintu bito bitoya mu gihe cy'imyaka ibiri. Bitari ibyo ngibyo, naguhitiramo gutangira ukora business ushora ubwonko gusa, ushora ibitekerezo gusa, ahubwo abantu ku bitekerezo wagize bakaribo bakuzanira amafaranga ku bibazo ugiye kubakemurira. Nuvuga ngo uyu munsi muri bino bihe tugezemo gutanga serivisi usanga ariyo bigira amafaranga kurenza kuvuga ngo ufite amafaranga ugiye kugura ibikoresho, ugiye gushora mu bintu byinshi bitandukanye, urimo gusohora amafaranga atarimo kwinjira. Rero nshuti zanjye, kwindabira utakwivuza, nuba ufite gahunda yo gukora business muri uyu mwaka uramenye, ntutinyuka gushora amafaranga ahantu hatari ikibazo ugiye gukemura. Iyo ushora amafaranga ahantu hari ikibazo ugiye gukemura kandi ukabuzi neza ko aho hantu hari abantu benshi bagiye gukemurirwa ibyo bibazo, nibwo amafaranga aza. Ugomba rero kumenya umubare w'abantu bakeneye iyo serivisi cyangwa se ibyo bibazo ugiye gukemurira abantu bangahe. Ukurushaho kubona abantu benshi bakeneye kubakemurira ibyo bibazo, nibwo n'amafaranga abasha kuza. Rero muri ubwo buryo bwo gukemura ibibazo ugomba gushingira ku byo abantu ukemura ibibazo barimo kukubwira. Uramenye ntupfe gukora ibintu na muntu n'umwe akubwiye ngo iki kibazo kirahari cyangwa se aba bantu ugiye gukemura ibibazo barimo barakubwira iki, uyumo urabafasha gute. Rero uzishyurwa amafaranga kandi azaba na menshi bitewe n'umubare w'abo bantu bafite ibibazo. Ntuzavuga ngo ujya gukora business kuko ari umuntu umwe akubwiye ko afite ikibazo. Nimba ari umuntu umwe, nimba ari babiri, nimba ari batatu, biragoye yuko amafaranga washora mu hantu hari ikibazo cy'abantu babiri cyangwa batatu. Umenya ngo ni ikibazo kiri muri rusange mu karere runaka, niba hari ikibazo abantu bose bakeneye bafite icyo kibazo cyangwa se abantu benshi muri rusange bafite icyo kibazo, nibwo uzabafasha bigakunda. Rero ni ngombwa yuko ugomba kwiga, kandi muri uko kwiga ukanateganya, ugateganya neza yuko ibintu bishobora kugenda neza cyangwa se bitagenda neza. Rero nibitagenda neza uzahita ukora iki? Rero nshuti zanjye, kwinda biruta kwivuza. Uyu mwaka ntimuzahisha amafaranga mushora mu bintu bitazabungura, muzashora mu bintu kuko abandi babikora muzashya, muzashora mu bintu abantu batababwiye ko bafite ibyo bibazo muzashya. Amafaranga yose ufite yo gushora, shora mu mushinga, ari umushinga ugiye gukemurira ibibazo abaturage b'ahantu runaka. Nshuti zanjye, kwirinda biruta kwivuza. Ese hari iki kintu ushobora kwambwira byo ntavuze? Ekeye muri komeze. Niba umushya kwica no kora like, subscribe cyangwa sabone, kandi ukomeze gusangiza ibi byigisho inshuti n'abavandimwe. Igisho cyo kwana namwe kuko nawe duhotewe w'impuhwe, nawe ubutaha muri video ikurikira. Bye bye.